abantu badushutse bakatubwira ngo guca mu irembo ni ibintu bisanzwe, ngo ubwira abantu bashuti bawe ngo ngo mukijyana, yewe yewe we twagiye guca mu irembo twijyanye turi abajene dusanga mu rugo bateguye abasaza izaba video yanjye na Sheri ngo ni ibintu bisanzwe ngo mugende. Narakoze nzagenda mujyanire muhe kaka mufate bafatane ifoto urumva na ubwo nanjye go kuruza na nyirakuru bese umwana wanjye uvuga ari umunyamugisha muri kumva ukuri umwana wanjye ari umunyamugisha afite ibisekuru bitanu ibisekuruza bitanu niko babyita. Wow, muraho neza mbarekazi bakunzi ba Claire abantu mukunda kwita ku buzima bwanyu mukunda ibyo mbagezaho. Nizere ko muri amahoro, nizere ko umeze neza. Uyu munsi ngiye no kubatembereza, ni ukubereka, ni ukugira gute, ni ukubereka uko byari byifashe mu rugo baza kunsura bwa mbere. Murabizi mu Kinyarwanda dufite umuco tugenderaho, iyo umuntu amaze gukora ubukwe kuki ni bagiye gufirima disco baje kuntekesha habaho umuhango wa mbere wo gutekesha nyoko bukwe, araza akakwigisha ukuntu bateka. Ibyo bintu narabigoswa ntibagiye kubifirima, nari kuba nabikoze rwose. Twaratetse mva baraje barantekesha turabikora, ariko ntibagiye kubifirima, nta n'akantu k'agafoto cyangwa iki mfite. Ariko twasonze ubugari, duteka inyama, baranyereka nyine ubundi ni umutsima niko babyita mu Kinyarwanda. Noneho ubwo nyuma y'igihe runaka ab'iwacu bagombaga nabo kuza kureba mu rugo rw'abana uko hameze, bakahamenya kugira ngo ejo n'ejo bundi umuntu nanibaruka bashe kugera mu rugo. Kubera ko natwe ubwacu kwanza nako twagiye abana nibo babanza kujya kureba iwabo, noneho ababyeyi bakazagaruka nawe. Nabivuze nayo narabivanze mu nyihanganire, ariko ndumva nabwo tugenda mu rugo ntabwo twafirimye. Sinzi hari stress kuko nari gihe muragira utuntu twinshi ntagira akantu na gato afirima. Ariko iyo mihango yose yarabaye, baratekesheje dehe biyita guca mu irembo, tujya guca mu irembo mu rugo, bigenda neza. Tuzanareba ibyo bajya bajyana bimwe na bimwe. Noneho iyo abana bamaze guca mu irembo, ababyeyi nabo bagaruka kuza kureba mu rugo rw'abana. Buri ukoze ubukwe ntujye guca mu irembo, ndakurahiye umubyeyi ntagera mu rugo rwanyu abona nyine ko mwabazitiye kugera mu rugo nyine. Umuco ni umuco, kandi umuco ugomba kubahwa ukanubahirizwa. Rero mu rugo baza kunsura, mva byari byiza. Nagize akenge cyangwa se naributse ndafirima. Twaratetse tubatekera bisanzwe, twatetse hari hari abavandimwe baje kumfasha. Uyu munsi nari mfite n'imbaraga nkeya, numva guteka rwose no gukora bingoye, baramfasha. Dukora salade iryoshye, dukora ibirayi, dukora inyama, duteka ibishyimbo. Twateze inkono nyinshi ibishyimbo, kuko mu rugo turi abadivantiste. Hari ukuntu hari abantu baba batarya inyama, ugomba kwitwararika ugateka n'imboga zisanzwe nyine zitarimo inyama. Niyo mpamvu ubona amasorori twateguye ibintu byinshi. Baraza rero, ikintu cyansekeje cyanantunguye, nari nzi ko atari mu muco. Buriya ngo mu muco ni itegeko ko iyo baje guca, niyo baje gusura abana niko babyita, cyangwa muraza no kunyibutsa niba arindi jambo bakoresha, ngo bagomba kuzana isake. Munambare munambwire ni ukubera iki iyo sake igomba kuza? Ntabwo nibaza impamvu. Sheri, uzi impamvu? Sheri mbwira, urabizi impamvu bavuga ngo abagomba kuzana isake ku mukwe? Repeyi, impamvu ntabwo nyizi ntange, ahubwo buriya ni ukuzegera ababyeyi umuntu akababaza. Umuntu akabaza impamvu nyine bazana isake batazana inkoko kazi. Kuki batazana inkoko kazi? Kuki se batazana ibindi bintu byose? Noneho ikindi kintu nakunze sha mu rugo, mana yanjye, bagira umutobe uryoshye. Ora sister rero, mfite sister nkurikira, ni umwana mwiza cyane, afite imbaraga kigenda nyine yaterura ikijerekani aza akikoreye. Urabona ko habayeho akantu ko guseka cyane n'umugabo ati ndabona umeze neza, baratuzaniye umutobe. Ikindi kintu bazanye kiryoshye, akagwa. Sheri karakagwa, urakabura kibuka.
kuneza abantu ngo bazamenye ko ndi umusinzi. Oya, karakagwa bakita umutsama. Ikarakagwa twaragakoze turakavugurura dushyiramo ubuki turagatara. Bajye bita Juliana. Yewe data we rwarwagwa n'urwagwa nzakumbura rwose kabisa. Yabana rwose pe bazongere batwoherereze. Karakagwa kari karyoshye. Nono n'umutobe abagira umuntu bengera umutobe mwiza wa wundi umeze neza bakawuzana. Narwo nyashobora kunywa fanta rero ijerekani litro 20 z'umutobe sha nzimara ni iminsi nyishura muri frigo kugenda ngo gahoro gahoro kuko muri frigo inyuma y'iminsi atatu watangiye kurenda kuba wapfuye. Hari n'ukundi kuntu wagiye wabikora iyo umutobe wahiye ukora mu akagwa. Murabizi zayibakoreramo video Amida sister umukuru yigeze kubidukorera rimwe mama yigeze kutwereza umutobe ukwa aje kigara twereza umutobe arangije bakoramo nyine nta frigo niba hari habaye ikibazo cy'umuriro karashya gahiye baragatereka karagapfundikira bashyiramo ubuki. Ariko kaba karyoshye cyane. Kaba karyoshye wagiye kumbaza ngo ndikukuvugisha kandi nakugize off camera y'umunsi nabaye cameraman. Namuhaye akazi. Uno munsi ubu ngubu ni njyewe uri ku buhanga bwa tekinike bwo gukamera. Ngumva. Akoze gwa promotion se cameraman unavuga usumva utafite agaciro. Ah ni cyane cyane cyane. Hari umuntu umbwiye ngo impamvu ngo ababyeyi baza gusura abana nyuma yuko bavuye guca mu irembo ngo ubundi mu muco nyarwanda iyo bashyingiraga nyine umwana bakamutwikurura bajyaga kubasura kureba urugo rwabo rumeze gute nyuma ya cya gihe yo kugira gute nyuma cya gihe gushyingira barebe ko abana bashoboye kubaka barebe mbitse nyine ubundi wa mungana ubundi ninde ubabwira ko ubundi byanze amakuru aba yarabagezeho ndetse nibaza gutora usurira abantu b'abajeni mareba ari kubaka muri ino minsi rwose pe hari terime tutazajya tubasha kuba twasobanukirwa za kera amagambo abantu bakoresha gutora ubusurira njye ntabwo mbizi babitubwira muri komenti ndaza kuza kubikongorera. Aha ubwo rero numva ababyeyi baraje bazana umutobe uryoshye bazana akagwa turanakavugura tugashyiramo ubuki kari umutsama umva kakawa katarimo amazi katarimo amasaka akaranze cyane ubona nyine gafite ibara ryiza gasara umunsi banaza n'imvura yaraguye sherine harya ya imvura yaraguye rwose kabisa imvura yaraguye imvura iragwa imvura ibiha umugisha akavumbi karagenda ashatse ture ku ivumbi abantu bose batiye ku kavumbi ndabashuje cyane kihagera leta ari kwakira aha bazana ibiseke aba ari ngombwa kurya abantu bose mu muco nyarwanda ababyeyi bajyanye bazana ibiseke kuko bari kwifuriza abana guhinga bakeza barimo imbuto aba harimo imboga eza usko ubunyaka baduhera n'umusitu kiburya kuko hari ubwo mu bukwe bagiye bashyira mu biseke umva ntabwo ndabujya kugura ubunyoga nyuma y'ameza angahe gusa ashize ku kwezi kwa gatatu umuntu aragenda akabufata akabublendinga mu gihe umuntu ukora ibikora hajya ntabwo nareka kuri video di de blendinga nkahita nitekera rwose ubunyobwa bwanjye bumeze neza bashyiramo ibintu byinshi bitandukanye bazana n'igitoki ni ukuvuga ngo byari byiza turasangira turarya turaganira mabukwe na data bukwe bari bahari hari n'abashyitsi b'abaturanyi hari abavandimwe hari baramubanje hari abavandimwe banje ni ukuvuga ngo byaragafete keza pe byari byiza kandi abari na byiza no gufungura amarembo ni ukuvuga ngo rero abantu bakuru ubukwe ntibagiye guca mu irembo ngo batume n'ababyeyi bagera mu rugo rw'abana abari ikibazo mugiye kumuseka ngo ntago ngo byashoboka ngenzi famiye n'uyu munsi wabyaye gatatu bakoze ubukwe ntibagiye guca mu irembo ababyeyi ntibahageze ariko kugira ngo bagire muri urwo rugo muhagere umukwe adahari mwihisha nk'abari kwiba nyine cyane cyane kuri ababyeyi nyine bagifite umuco ababyeyi banjye babantu bafite umuco bakanira akantu ku kandi ako disirambaje ko ntafashe video yo kujya gufaca mu irembo nambaye imikenyero umeze neza cyane
ntago mwebwe mwari muzikunje ari biryoshye murabona nko kuri video y'umusene ari mu rugo wanje ngewe nago umujye vuba ngo kuki ntambaye ibitengere kareka ako sha tuzagikoramo ikiganiro sheri oya na gahunda kwambara ibitenge vision tugezemo bitenge nago nubwo wenda nyine tubyambara ariko ibitenge nanubwe n'umuco w'abanyarwanda agari uwacu abantu bajya biyumvisha yuko ngo ababyeyi b'abanyarwanda bagomba kwambara ibitenge mu muco w'abanyarwanda n'ahantu harimo ko abantu bagomba kwambara ubwo mwe expecting ko mugiye kumbona rero nakenyeye nashizemo niriba ya wa n'icyo tuzabikoremo debate baduhe ingingo zigaragaza ko mu muco nyarwanda ko umudamu akwiye kwambara ibitenge hari indi myenda myinshi cyane umuntu yakambara yesu umuntu akaba agaragara neza cyane cyane rwose nanjye niko mbyumva ku giti cyanjye urumva rero ntago nari nambaye igitenge nta n'igitenge ngira mu bukwe bampaye gift z'ibitenge bibiri ariko cyo koze nzadodesha na bidodesha ko nkunda imyenda ya Afrika idoze ziri ari amatsinda yakunda ariko muzamura nakenyeye sinzi wenda uko umuntu agenda kura ibi mentality igenda ihinduka n'ibiki ariko nishaka kwambara niyubashye ahantu yubashye nambara umukenyero na kera kose umuntu ari umukobwa yarayambaraga nkanswe n'ubu ngubu so rero nuko byagenze barangije kuko bari baturutse rw'inkwavu niho ababyeyi banjye batuye abayumva ko basubirayo turabaherekeza bigenda neza turasangira turaganira twa dufite umuyobozi mwiza tuganiriza mpuza amagambo niko bamwe mu Kinyarwanda duradufasha ku Kinyarwanda twakwakira gute ababyeyi Kinyarwanda twagikura he nubwo tuto ngo tuvuge Ikinyarwanda sheri nta sheri Ikinyarwanda reka tubatere story y'ubushize y'ikuntu byabaye tugiye kwiyamwereye mufarenda gusuhuje cyane ushabana parara kwicama muri mpereze muhereze akabantu umugirira akabantu parenda gusuhuje cyane umarata ariko umunsi nako nzawukumba hari igihe mujye guca mwirembo baba beshye mukagira mugasanga abasaza bateguye abasaza abantu badushutse bakatubwira ngo guca mwirembo ni ibintu bisanzwe ngo ubwira abantu bashuti bawe ngo mukijyana yewe baba wesha twagiye guca mwirembo twijyanye turabajene dusanga mu rugo bateguye abasaza izaba video yanjye na sheri na microphone ufite tuzakora video urumva twabwira ukuntu twasebyeho gatoya ariko reka tunabagire n'inama burya mujye mubaza abakuru tujye tubaza abantu bakuru batugira inama kuko burya baravuga ngo hariya bavuga ngo utabigize icyo yavuze nta ngo utaganira na se n'abakuru ntamenye icyo sekuru yasize avuze yes utaganira na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze yes rero buriya tujye tugira ngo ni ibintu bisanzwe nk'umugende mwarakoze baradukoze guys ni ukuvuga ngo rero nuko nyine ntawe usaba iwabo njyewe numvaga ari ibisanzwe ariko nkuriya kuko aba ari kwa sebuki wasanga rubaga igitima kimeze ngo turabana ku babyeyi nta mwana ugikura imbere umubyeyi iteka ryose horora umwana ndabyibuka papa wanjye mama we atarapfa nyogokuru yajyaga avuga ngo mama wanjye ntabwo yavuga ngo nyogokuru mama wanjye umukecuru amwita mama no kuvuga ngo umwana w'umuntu rero abahora ari umwana iteka ryose mperutse kujya i Rwamagana nsura ba nyogokuru nyogokuru ndavuga se amakuru ya kaka ubwo ni nyogokuruza wacu nyine wawundi abyara nyogokuru ubwo ni nyogokuruza noneho ndangije ndamubaza se amakuru ya kaka kuko nyine ntabwo nyine tumwita nyogokuruza tumwita kaka nyine niryo zina n'abantu benshi banamuzi umukecuru mwiza cyane Imana igikomeze muhe kuramba nuvuga ngo aracyafite ibisekuru bitanu wowe uracyafite ibisekuru bitanu bikareka none si nguyu navuka rayo bimeze gute Icyo ngicyo ntabwo icyo ari igisekuru. Hoya, uyu nguyu araba afite se, araba ari ikice cya nyogokuruza wawe. Afite sogokuru. Afite nyogokuruza. Oya, araba afite mama. Oya, vuga kuri papa njye ntawe afite. Afite papa we. Afite sekuru. Afite sogokuruza. Urumva? Mwese nyogokuruza wawe ni iki cy'umwana wawe ni nyogokuru n'ubuvivi bwe ni ukuvuga ngo urumva nyogokuru wawe wowe ufite nyogokuruza sibyo umwana wawe azaba ari iki cya nyogokuruza wawe hazaba ari ubuvivi bwe
urumva urumva iyo generation iyo foto ndayishaka urumva azaba ari wowe gutyo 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 urumva ko ufite impano muraramba cyane eh muryango wacu ntabwo gikunda gusaza niba abantu nyine umva bararamba sikunda kiri umujene nyagokuru nago mwabye eh aha reka rumba komerize tugezeyo tugezeyo ndamaza samakuru ya yakaka gushango mama rahe ngo rero ngo ngaraho nyine biranungura cyane ukuntu kunamwita mama yes kandi ubona akuze cyane nawe akuze rero na mwana ugikuri imbere y'umubyeyi ibaze ngiyewe nimara kubyara nzagenda mujyanire muhe kaka mufate bafatane foto urumva na ubwo nanjye gukuruza na nyirakuru bese umwana wanjye uvuga ari umunyamugisha muri kumva ukuri umwana wanjye ari umunyamugisha afite ibisekuru bitanu ibisekuruza bitanu niko babyita wow reka tubasozereze reka tubareke tubashimire rero ngubu rero najya mbwira umugabo ngajya nyibutse yibwe ko ibintu byayo byose ngomba gufirima njya nyibutsa filime sinjya nibuka gufirima tunashimire n'ababyeyi bitabiriye bigumura munsi inshuti yanjye amafaranga yarabuze abantu mukora mwebwe murabyumva amafaranga yarabuze ku buryo iyo umuntu yigomwe agafata urugendo agafata umunsi we akagura ibintu bituma aza ibintu byose bazanye my god twakoresheje reba ibintu byose amadepense abantu bo mu cyaro murabizi neza nta abantu bafite amamodoka urakodesha imodoka ukumva rwose pe tubashimire hari ababifite ariko gusa nyine aba batabifite banza bakigomwa kuri rwose pe Imana ibamire umugisha ababyeyi mwarakoze cyane kandi burya ababyeyi iyo bageze no mu rugo rwanyu batera umugisha kandi mbona n'umugisha wa runaka ugenda uza ni ukuri kw'Imana pe ndakubwiza ukuri yuko abari nyuma y'aho ababyeyi baviri ahangaha rwose pe umugisha waraje yes tubona ko nyine hari ibintu bigenda bihinduka bimwe na bimwe okay ni ukuri byo nibyo turashimira ababyeyi banjye ndashimira abamabukwe baraje kudufasha kwakira abashyitsi urumva kudufasha gutegura mbese urumva ko iyo ba nabasanga bigaragara yuko ntagabana bari bonyine yarahari na data buke muri kubona uko naterura ibintu badufasha bagira gute bakira abashyitsi baganiriza abashyitsi nago ababyeyi baje ngo wasange turi twenyine basanze turi kumwe n'ababyeyi turi kumwe n'abaturanye turi kumwe n'inshuti ndumva ngo abo bose rero nago twe twababwiye ukuntu baje basanga ababyeyi ku muhungu bari bahari data bo kwera hari na mama bo bahari bose ikaze mu rugo rw'abana babo wow kuko buriya rega harya ubwo baje ubwo babaje ni kwa mwana nurega mwana yes turi kuvuga ngo rero ahangaye rega ndi iwanyu hi ubu ngubu byarahindutse kubera ko byabaye uburinganire ubu ngubu turi mu rugo rwacu ni mu rugo rwacu yego ariko nashatsi wanyu eh washatsi wacu abyumva so ndumva ari ibyo sha ndashimira buri muntu wese witanze kuri uwo munsi sha nago nakwegirwa abantu bateze nari ndwaye yes nago nigeze n'abantu batetse koko Anida koko Esta ira timu y'abantu batetse rwose abantu bose batetse harya Mariam yarahari Mariam nako yarahari Joyka ubwo twari tubyitsenje no kuri Brad Shower yawe ego anje mbese abantu bose bari bahari nuko imana ira timu n'ubundi niyo yakomeje kugira ngo nari nicese nikoragaho cyokoze cyo nakoze banza narahashya ariko birananira birananira gukora ira timu nziza ikunda kumufasha guteka ufite abavandimwe babana beza cyane abavandimwe nicyo cyiza cyo kugira abavandimwe bakira abajene akirabaje ni biba ari byiza cyane rwose kabisa ari byiza bakwita ngo bazagiye bakira nk'ibirori mfite imbaraga ntafite uruhinja barebe mu ndabishyura bazagiye bibeshye se baze nta mbaraga mfite barebe Amida rwose ugire vuba rwose atangira kwishyura nawe esha agira vuba tumwishyure n'uyu mbwiye azajya mwishyura so reka tubashimire mwakoze kubana natwe n'ukuri nizere ko uko ikiganiro cyatubereye cyiza namwe cyabereye cyiza turabakunda cyane kandi dushimire mwese mukomeje kutuba hafi mukora like mukora subscribe mushiring ibiganiro byacu Imana ikomeze duhana umugisha turabakunda cyane ciao ciao bizu bye.